Yo, what's up, my people, what's up, my men, what's up, mumezimute, mumezimute, mumezimute. Eh, ibiganiro rero bya Rukumbi TV biba bigikomeje nkuko mubibona na kagaruka nkuko mba nayo babwiye na ama episodes. Eh, ndabasuhuje rero, ndabasuhuje WhatsApp, abantu bari Russia, WhatsApp US, WhatsApp Kenya, WhatsApp India, WhatsApp Burundi, WhatsApp Uganda, WhatsApp Tanzania, WhatsApp Rwanda, WhatsApp Kigali, WhatsApp, mumeze mute. Nide hairesi Rukumbi, iyi ni Rukumbi TV. Kugira ngo dore dukomezanye kwenjoyinga ibiganiro bya Rukumbi TV, reba munsi aho ngaho ukandi subscribe. Hanyuma ukandi share, ariko wibuke no gukanda kukazongera kugira ngo ibiganiro bya Rukumbi TV bijye bikugereraho igihe. Uko dushyizeho inkuru, uko dushyizeho ikiganiro, update nshyashya, notification hafi aho ko kuri Rukumbi TV hari ikintu kigiyeho. Eh, twagiye rero, twagiye n'ibiganiro bitandukanye, dufite ama update menshi, Hanyuma uyu munsi rero muti haravugwa iki kuri Rukumbi TV. Uyu munsi tugiye kureba ikintu ni saga iri muri showbiz. Utiyo saga iri muri showbiz ni iyihe? Icyo usabwa ni ugukanda subscribe, ugakanda akazogera kugira ngo ibyo biganiro bya Rukumbi TV bijye bihita bikugeraho. Hanyuma rero nkuko mumaze iminsi mugenda mubikurikirana ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, hari saga, hari show ishyushye, hari show ihiye cyane y'abagabo babiri muri iki gihugu. Hanyuma njye nkibaza ngo ese ubundi ibi bintu ni showbiz? Ese ibi bintu ni beef? Ese ibi bintu ni akazi? Bimeze bite? Ni Bebeni na Bruce Melodie? Aha. The Ben Bruce Melodie, aba bagabo ewan bajegeje igihugu, bajegeje isi muri rusange. Nkuko mubizi, Bruce Melodie ari muri Amerika, ni naho amaze iminsi ubarizwa muri iyi minsi yose tuvuyemo muri iki cyumweru. Ari mu bitaramo bitandukanye n'umugabo w'icyamamare bita Shaggy. Hanyuma uyu mugabo rero akaba afitanye ibibazo bigiye bitandukanye n'umugabo witwa Nandy-the. Bari kuvuga n'iki? Buri wese aranyeruka agatamo undi akantu. The Ben ni umunebwe, The Ben ni watu, The Ben nawe ati jyewe ntabwo njya mvuga, sinjya nsubiza abantu nka bariya, iki n'ibiki, ibiki. Ariko showbiz irashyushye cyane, aba bagabo bari kuduha show. Hanyuma rero ejo nayo ndimo ndeba mbona umugabo ni umuvandimwe wa The Ben, bamwita Green P El Gringo, yarimo avuga ngo we yaravuze ngo yatayemo akantu avuga ngo ntabwo biriya ari beef, biriya ntabwo ari beef, ahubwo biriya ni ukwitendeka mani, biriya ni ukwitendeka, kandi ari kwitendeka ku kintu kimusumba. Ubwo ninde yavugaga? Yavugaga Bruce Melodie, yavugaga ko Bruce Melodie ari kwitendeka kuri The Ben, kandi The Ben arenze Melodie. Wowe urabibona ute? Ese nibyo? Ese bari abagabo kuko ni beef? Bari abagabo ni akazi? Noneho naje kubona kandi kantu The Ben yavuze, avuga ngo biriya bintu Bruce Melodie ari gukora niba ari akazi ntacyo jye bintwaye, niba ari showbiz nta kintu bintwaye. Ikibazo ni uko byaba birimo ibindi bintu bindi bitari byiza. Ariko nanone nza kubona andi makuru ari update, The Ben ngo arimo atabaza avuga ngo iyi timu ya Bruce Melodie ngo barashaka kungirira nabi, ngo barashaka kugira gute. Ntabwo mbizi niba koko ibyo ngibyo ari byo bashaka kumugirira nabi, cyangwa niba nawe ari ubwoba afite, niba koko ariko abibona. Ariko aba bagabo baradufite muri iyi showbiz iri mu Rwanda, kuko nubwo ibi bintu byabo nta nubwo bigarukira mu Rwanda gusa, biranambuka bigafata umupaka bikarenga imbibi. Urumva nka Bruce Melodie ari muri Amerika, The Ben aragenda muri Amerika akagaruka akajya Uganda akazitura yo ibitaramo agatwika hagashya,
melodie nawe nuko aba bagabo bameze neza cyane reka n'ubundi bagirana ibibazo buriya ni nka byandi bavuga ngo inkwebyiri ni inkwebyiri muri make ziri mu bicu ni ibihanga bibiri biri guhurira mu nkono reka mbe ni kumbi uvuga the Ben rero na Bruce Melody wowe ubibona ute ese kuko ni showbiz barashaka gushyushya showbiz y'u Rwanda cyangwa bari muri beef ejo zizabyara ibindi bibazo tutashobora gutekereza ugasanga bibaye birebire bimeze bite uraduha igitekerezo cyawe muri comment ariko abanje no gukanda subscribe kugira ngo izi nkuru ziri update zose zige zikugereraho kugira ni Rukumbi TV gende deharisi Rukumbi hanyuma wowe icyo usabwa ni ukureba aho munsi ya video ugakanda subscribe ugakanda kukazogera ugakanda share hanyuma ugakanda like tukabibona neza ko turi kugenda tubana umunsi ku wundi turabizi muradukurikira abantu bari Uganda abantu bari US United States abantu bari hirya no hino hatandukanye Rukumbi TV ni yanyu ni y'abanyarwanda ni y'abatuye isi bose hanyuma mujye muri comment mutubwire ese The Ben na Bruce Melody ibyo bari gukora ese barabipanga n'akazi barabipanga bati musaza umwe akabwira undi ati musaza reka tuziture abanyarwanda tubagire gutya ubundi giye zira beef nka ziriya nenzimenyereye mu barapiri aribo bantu batajya bagira ubwoba bakabifinga no hanze ho nko muri Amerika ho cyangwa no mu bindi bihugu byateye imbere ho ubusanga ingumi ziravuga ibintu bikabirebire mu Rwanda no tubifinga imirongo pa runaka ye po eyo tukabu akanda sanga murasa ariko noneho abarapiri baratuje nta kibazo bafite ariko noneho aba bagabo noneho baturirimbira abano bagabo baduhogoreza bameranye fo wowe urabibona ute rero uratubwira muri comment ese The Ben na Bruce Melody ni akazi bapanga barabipanze ngo tujye tubikora gutya dutwike ese nyuma y'amarido buriye yo bahuye baraganira bagaciringa bakagira gute nagiye numva bamwe ngo The Ben ngo Melodie ngo naramuhamagaye Melodie ngo The Ben yaramuhamagaye ngo ariko ngo ngiye ngo icyo naje kubona kuri The Ben ngo ikintu namwigiyeho ngo ni ukugotwa imagine ngo The Ben aragotwa hanyuma rero ubwo sinzi wari watubwira ukatubwira uti bariya bagabo ibyabo bimeze gutya hanyuma tugakomeza tukenjoyinga umuziki w'u Rwanda kandi niba nta wifuriza undi kibi nibakomeza bakora akazi turabashyigikiye wowe ni Rukumbi TV